Okay, uramubona ni Ziggy ku bufatanye niwe musobanuzi muri kumva kuri katuni ngiye kujya mbatamo z'ubwenge. Ako dutangiye ubu ngubu bakise No Problem. Abana bato mwegere hano, ngiye kujya mbatamo katuni z'ubwenge. Uko dutangiye nta kundi, hari uri ku igare, abateguye bo ni benshi cyane. Hari unyonga, tuzi ninde, ni gutya tugatangira. Hari unyonga ku igare, ni umunyonzi mbega, muri make ni umunyonzi. Hano aranyonga akaza aba arakivura, hano ni ukwihangira imirimo, aranyonga uramubona. Kugera hano araparika, ni umunyonzi dutangiranye bana bato. Havuyemo umugore mwiza ufite amaguru n'ayo ngayo. Umugore ni uwo nguwo, uko yakishyuye umunyonzi turuwasa, amwishyura turuwasa. Kumbi ni muzahe ndanda, muzehe ndanda bamwishyuye turuwasa ku rugendo akoze. Esha nayo ngayo kureba, hari icyaje, hari icyaparitse moto ewana wowe hano dore kiri mu kazi cyo, dore bamwishyura amanote gusa mu gihe undi bamwishyura turuwasa. Yo ni umuzehe, ni gare hano cyandanda umusa muzehe, urabibona utese kiri mu kazi cyo, dore abantu bavaho hajya aho mbase njyana hariya ku igahanga sha igahanga haha. Muzahe bamuteye ivumba, arakorora na za rusoka zirimo si gusa. Umusaza uko yakarebye ni akazi, ni ugutunga umubyeyi n'umwana. Muzehe dore yabuze nta n'agapira agira, hari cyaje kimufotora mabuku n'inda, yaraje amufotora, abanza yari photographe we. Muzehe baramufotoye, dore umubyibuho, dore umubyibuho, ni ikigore cyazo, ni cyiza, ni cya matama. Ese mota wangeze hano? Dore yamweretse ikizu hano, kumbi ni ugutera umusozi shawe. Uyu musaza n'igare uyatira, umusaza yarebye ahantu agiye guca, yaciriye inkonda, ariko ni akazi yaremeye aragafata. Ewa nayo yazanye akenyerereho. Umusaza arazamutse, dore uwatwaye ubanza ari umukerarugendo, dore muzi musozi icyapa cyo kimucaho, dore kiri mu kazi cyo, ni moteri. Muzehe yaraje kiramuseka, we muzehe, dore muzehe we uzagura icyuma wowe, kiragenda kimuhakata. Ni igisore hano kiri mu kamoto. Umusaza yatereye umusozi, aterera umusozi, aranyonga ariko arananiwe koko. Muzehe n'izuru rye n'amatwi yaciriye inkonda, dore umusozi, dore umusozi. Umusaza hano ndahagerara, dore umusaza uko yakanyonza, aranyonga, aranyonga. Bana batoya, mbibutsa ko aha izi katuni mujye kujya muzisanga kuri Cartoon Rwanda. Umusaza uko yakazamutse yahuye n'ibuye hano, umusaza aranyonga, aranyonga byo pe. Dore uwo atwaye kugera hano ahera ahura n'ibuye, guhura n'ibuye. Muzehe ndasubira inyuma, aranyonga ariko ahantu harateye pe ku buryo bushoboka bwose. Umusaza aranyonza no maboko ari ku gapaniye k'injugu, wana injugu wararya ntazi ko umusaza uko yagatamiye urujugu rwaramanutse, maboko arahengama. Muzehe nawe aranyonga, dore icyokere cyaje. Umusaza icyokere cyaje, agira gutya aranyonga, ibuye ararirenga, ku bw'amahirwe ibuye yararirenze. We yakazamutse niwe wabonye agera kuri ya nzu yo mu Buhinde. Hano ni mu Buhinde we, sinabahazanye mu Buhinde, dore ni gutya hameze. Umusaza uko umugenzi we akavuye yazane nayo nyakenyerereho. Iwana umusaza yarabikoze, yarishimye, iwana ndahageze we, ndabikoze. Umusaza yaraserebuye, yarishimye. Kumwishyura ni ya turuwasa, umusaza agira ngo bamuroze turuwasa, we afite umuvumo wa turuwasa. Hano umukerarugendo we yarikomereje, akazi ke ni ugufotora, photographe. Umusaza ararebye wana, kumbi motari yaraje. Ewana muze, bimeze ute se? Nibwo ukihagera se? Njye maje gutwara abantu barindwi, wowe ukiri kumwe. Muze urashaje we, bino bivemo pe, gicaho ni moto, ni kuri moto umva sakabezo sha muze tuzaba duhura. Umusaza arebye igikori cy'igisuri kuri turuwasaza, ariko ntaribi hano haravamo kawunga, haravamo kawunga. Umusaza nayanyakenyereyeho ntaribi. Ni umusaza w'umunyonzi twatangiranye, bamwita No Problem, niko katuni yiswe No Problem. Ati njye nta kibazo mfite, nzemera nkore gutya. Agafilime gatangiye kanakomeza. Byageze hano No Problem, byageze mu kagoroba, byageze mu kagoroba, niba atashye niba arindi. Kumbe hano hari abahari batatu. Ewana gira vuba tugende twakererewe, binaga mu igare. Ewana nagamo n'icyo cyana, icyana yamaye ni ukuntu nk'abanaga imizigo kabishwa. Igare ryaragiye riruzura, riruzurana. No Problem, ariko akazi bakise No Problem, nabibabwiye. No Problem niyo katuni nshyashya tugiye kujya. Dutangira dukomeza ngenda mbereka. Yari No Problem. Tuzahure mu zindi katuni z'ubutaha, za episode zikurikira za No Problem. Ndabakunda, ciao ciao.